aho ya Kigali ikorera imyitozo. Bagiye batubwira ko umwataka ekipe ya Rayon Sports imirashaka byanga bikunze ni Shaban Tchabalala. Pacquiao amaze kwemererwa ko azayakomeza gutoza ekipe ya Rayon Sports no mwaka w'imikino utaha. Wongeye kwirirwa wowe mukunzi Bisumo TV, nizere ko umeze neza cyane, natwe tumeze neza.
kwibana mu muryango mugari w'abakunzi ba Isumo TV. Nanone tugakomeza tugashimira abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gukomeza kugenda batureba cyane cyane turabashimiye aho muri mwihe akamwe. Imana rero ikomeze ibahe umugisha.